Zima Dr. Ngamije Daniel Minisitiri kaze mu kwera radio Rwanda urakoze turi kumwe kandi na Minisitiri w'ubutabera Johnston Businge Minisitiri kaze mu kwera radio Rwanda murakoze Ubu ikiri kuvugwa cyane uretse ibi bijyanye n'ibiza ariko ibi biza bisanze hari icyorezo cya COVID-19 u Rwanda n'isi muri rusange bahanganye nabyo ariko by'umwihariko hano mu Rwanda ubu hari hashize iminsi igera muri 40 irenga abaturage bari muri gahunda ya guma mu rugo ariko nanone kuva kwa mbere iki cyumweru habayeho gukomorera imirimo imwe n'imwe noneho abaturage basubira muri iyo mirimo ubu noneho abanyarwanda baribaza ngo bigeze he bihagaze biti bijyanye no n'ingamba zo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 wari duhere kuri Minisitiri w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel nyuma yuko iki cyumweru gitangiye imirimo igakomorerwa abantu bakajya mu mirimo tuvuge ko ari ihishusho rusange ihari mu bijyanye n'uburyo abaturage bitwara mu kubahiriza ibikenewe byose birimo kwambara udupfukamunwa gukaraba intoki n'ibindi kubahiriza izo ngamba bihagaze bite muri rusange abaturage bari kwitabira gushyira mu bikorwa amabwiriza bahawe kugira ngo twirinde ikwirakwiza cy'icyorezo twabasabye kwambara udupfukamunwa igihe basohotse bagiye mu kazi tubasaba gukaraba amazi n'isabune gukoresha n'imiti indi akwayifite kutagenda mu kivunge ahubwo bagahana intera kugira ngo haba bice muri bus cyangwa se bagenda no mu muhanda bwo kugenda babyigana tubasaba aho bakora kutegerana ndetse n'abakoresha gukoresha abakozi umubare udakabije wenda igice cy'abakozi basanzwe bakora dusaba abantu bakorera mu masoko kujya ibihe kugira ngo bataza kuhahurira ari benshi urasanga muri rusange biri kubahirizwa ariko biri kubahirizwa hashyizwemo ingufu nyinshi wenda turaza kuza kubigarukaho kuko twibaza yuko abaturage bagomba kumenya ko bagomba kugira uruhare rufatika mu kwirinda ko iyi ndwara yakwirakwira mu gihugu indwara iracyatwugarije hano mu karere ndetse no mu gihugu turacyafite abarwayi bayirwara yego tubona no minsi ishize abarwayi bageze nko kuri 3-2 ku munsi biganjemo abakora uriya mwuga wo gutwara imodoka z'amakamyo zituruka mu bihugu bitandukanye bagiye mu bintu bitandukanye mu gihugu icyo bivuze nuko kugeza ubu nkuko twari twabitangaje mu mpera z'icyumweru gishize ntabwo turabona ubwandu bukwirakwira mu gihugu hagati ngo usange ubona umuntu wanduye ariko utazi uwamwanduje n'abadashobora kumumenya ni igihe biba byabaye icyorezo cyasakaye ahantu hose umuntu atakimenya umwanduza n'uwo yanduje ntabwo ariko bimeze turacyameze neza niko umuntu yavuga ariko mu kanya gato ibintu bishobora guhinduka ni nacyo dushaka kuko abantu bamenya hatagira uwirara ngo avuge ngo habaye gukomora indwara ntigihari irahari rwose nongere mbisubiremo irahari no mu bihugu bindi abagerageje kudohora bakirara babonye navuga nk'undi muvungi wa kabiri w'imibare yiyongeraga kubera ko bari badohoye ku ngamba bari bafashe mbere ibyo rero tugomba kubyirinda kuko biramutse bibaye izindi ngamba zikaze zakongera zigafatwa numva atariho tugomba kuganisha ibintu mu minsi ishize imibare Minisiteri y'ubuzima yatangazaga yagaragazaga ko aho ubwandu buri cyane mu bantu bari kuboneka ari mu bashoferi b'amakamyo ariko urebye wenda muri iyi minsi mike ishize wenda icyumweru gitangiye ubwandu buri hehe kuko imibare yo iracyaboneka ubwandu buri he n'ubu niko bimeze muri iki cyumweru cyose mu barwayi twagiye tubona ari ejo ari nanone turaza kubitangaza mu kanya abarwayi bagaragayeho ubwandu ni mu batwara ziriya modoka za rukururana baturuka mu bihugu bitandukanye harimo abanyarwanda harimo n'abanyamahanga bivuze rero yuko ni itsinda turi gukurikirana ku buryo bw'umwihariko kuva twarimenya mu matariki 20 y'ukwezi gushize twararikurikiranye ku buryo iyo binjiye turabaherekeza inzego z'umutekano zirabaherekeza zikabageza aho tubacumbikira bwacya tukabafata ibipimo bakakora akazi kabo ko gupakurura imizigo bazanye ubundi niba ari abanyamahanga bagasubirayo yari abanyarwanda banduye tuhita tubajyana aho tubacumbikira tukabitaho
abanyamahanga kenshi kubera ko bihuta usanga ibisubizo rimwe na rimwe bisohoka bamaze gusubira iwabo, ariko tukabimenyesha ibihugu byabo mu nzira ziteganyije kugira ngo ayo makuru nk'ayo tuyatange. Icyerekezo byagaragaye ko kiganje mu mujyi wa Kigali cyane, ariko nk'abaturage hirya no hino mu ntara, mu giturage hari igihe bagira impungenge bavuga bati noneho kije kikagera hano mu giturage. Nka Minisiteri y'Ubuzima, wenda murahamya ko mu giturage hanze ya Kigali umutekano w'iki cyorezo hari ku buryo kitarageramo? Nibaza ko umutekano uhari, ari nacyo gituma ingamba zafashwe za mbere rwari ukugira ngo twirinde ko abaho urujya n'uruza hagati y'abantu bava mu mujyi wa Kigali bajya mu ntara, kuko isesengura ryari ryakozwe, ubushakashatsi bwari bwakoze mu mavuriro atandukanye agize iki gihugu, hafi 30% yayo twari twabonyemo ko nta burwayi buhari ku bantu twasanze kwa muganga bafite n'ibimenyetso bijya kumera nk'ibya COVID, kuvuga ibimenyetso bimeze nk'ibya grippe. Ubu twari twasuzumye abantu bageze ku 4573, nta n'umwe twari twabonyemo ubwo burwayi, harimo ndetse n'abanyakigali bari mu mirimo mu gihe twari muri gahunda ya guma mu rugo. Ayo niyo makuru dufite kugeza ubu ngubu, uretse ko tugumya no nk'uko nabivuze gukurikirana iyi nzira abantu batwara amakamyo banyuramo, uhereye Rusumo ukagera Kigali ugakomeza ujya Gisenyi cyangwa Rusizi. Twuzi neza twifashisha ikoranabuhanga aho bakunda guhagarara, ku buryo ayo masantre yose ubu twagiye tuhafata ibipimo ku bantu bakunda gukora nabo, haba mu maresitora, mu tubari igihe twari tugikora kera, cyangwa se n'ahandi baparika bari gukora imodoka. Aho hose dufite amakuru yaho aho bagiye bahura nabo, twamaze no gufata ibipimo bigeze kuri 500 kuri kiriya gice kiva Rusumo kugera Kigali. Ubu turakomereza tujya Rusizi, muri za nzira za Rusizi ndetse na Gisenyi, aho bahagarara turahazi, naho turi kugenda dufata ibyo bipimo kugira ngo turebe niba nta n'umwe ashobora kuba baranduje muri abo baturage bari aho ngaho. Icyo navuga kindi ni uko abaturage bagomba kongera kwibutswa ko ni abagenerwabikorwa by'ubuzima, ariko cyane cyane n'abafatanyabikorwa, ni ukuvuga ngo bafite uruhare mu byo tubakorera. Ntabwo inzego z'ubuzima z'umutekano n'abandi bose bashyira ingufu mu kubusaba ko hubahirizwa ingamba zafashwe, babyishoboza bonyine, abagenerwa ibikorwa batabifitemo uruhare, kuko nawaza ngo abone umusirikare cyangwa umupolisi uhagarara kuri buri muturage ngo amubwire kwambara neza agapfukamunwa ngo tubone abo bantu. Ahubwo nitwe tugomba kubyumva ko ni mu nyungu zacu tugomba kwirinda indwara, kuko uwanduye abafite ibyago byo kwanduza benshi bamuri iruhande, ahereye ku muryango we, abaturanyi. Nta nyungu rero n'imwe irimo mu kutubahiriza aya mabwiriza, turongera tubishimangire. Ntabwo tugomba kuzatinya indwara ari uko twatangiye kubika abanyarwanda bapfuye bazize COVID, ahubwo abantu bamenye ko uko yishe abantu mu bindi bihugu ntacyabuza ko iturenze tukarindwa kwita ku barwayi hakiri kare, ko batubanye benshi no gupfa abantu bapfa. Icyo kintu abantu bakimenye ni ikintu cyangwa muko biratuma twongera guha agaciro amabwiriza yose duhabwa kugira ngo twirinde indwara. Turabuze no kubirebera wenda mu rwego rw'umutekano, ariko mu rwego rw'ubuzima nta mpungenge zihari kubera urujya n'uruza rw'abantu ko bashobora kwirara mu buryo umwe cyangwa se ubundi? Nko weekend iratangiye abantu ugasanga noneho baritwara uko biboneye, bajya gusurana cyangwa bajya mu bindi bikorwa, noneho ugasanga baratandukira aya mabwiriza, nta mpungenge mufite? Izo mpungenge turazifite, kuko hari n'amakuru dufite ko abantu banyuzamo bakajya gusura imiryango kubera ko bamaze iminsi badahura, tuvuge gutyo. Ariko twatangaje ko ibyo bintu bitemewe, ingendo zitari ngombwa, kujya mu miryango y'inshuti, abavandimwe, abantu bakajya gutarama ntabwo ari byo, ni ukunyuranya n'amabwiriza yatanzwe. Noneho usanga hari abafata icyemezo nk'icyo ngicyo cyo kujyayo bakanararayo rwose, iyi mihanda iba ifunzwe saa mbiri z'ijoro, umuntu akahajya akagumayo akageza saa 11 za mu gitondo akabona kuvayo. Ariko ubwo murumva ayo masaha baba bahamaze bari mu nzoga, bari mu bindi bitaramo nk'ibyo ngibyo, abafeta za aniveriseri bazifeta cyangwa ni ukunyuranya burundu n'amabwiriza yatanzwe. Ubwo rero turongera gusaba ko abantu bazirikana amabwiriza yatanzwe,
ndetse na kumanywa cyane cyane nk'urubyiruko tuzi ku rubyiruko ubu nyine bongeye guhura haba kumanywa turongera tubasare muri weekend kwitwara neza kwirinda ikintu cyose cyatuma bahura bakarenga ku mabwiriza yatanzwe yo kudahana intera usange bicaye ahantu haba muri restaurant haba muri hoteli se bari gufata ibinyobwa n'ibiribwa birengagije aya mabwiriza turabasaba ko bazirikana ku cyo kintu kitemewe. Minisitiri w'u Rwanda ari kugenda rwongera ubushobozi mu guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19 mu buryo bwo gutahura abanduye ndetse no mu buryo bwo kubitaho mu buryo bushoboka. Ubu ngubu u Rwanda atangije uburyo bwo gukoresha robo hari zishyirwa ku bigo n'ubundi bivurirwamo abandi cyorezo. Izi robo zije gutanga uwuhe musanzu mbana iki cyorezo? Izi robo zije gutanga umusanzu kuko muri iki cyorezo hari n'ibintu byinshi twabonye uburyo byadufasha byatwunganira mu kurwanya indwara nk'iyi cyorezo n'izindi ndetse zizaza. By'umwihariko izi robo turi kuzifashisha tuzishyira ahantu twita ku bantu banduye bafite ubu burwayi. Robo ushobora kuyiha programu ikagenda igafata ibipimo by'umurwayi bisanzwe umuforomo atagombye kujyayo. Wayihaye programu yaho iza kunyura n'ibyo iza gukora ikagenda ku maguru yayo ikagera mu cyumba igafata rwose igafata ibipimo yaba umuriro yaba uko umuntu ahumeka ishobora no gufata umuvuduko w'amaraso. Bityo rero hari ibikorwa ishobora gukora byatuma umuforomo cyangwa umuganga atajya ku murwayi inshuro nyinshi kuko inshuro zose amugiyeho nubwo aba yambaye ibintu bituma yirinda kwanduzwa n'uwo murwayi ariko ni byiza ko hananyuzamo hakaba ubu buryo bwamwunganira wenda akaba yakora n'ikindi n'ibindi byatuma umurwayi arushaho kwitabwaho neza. Ubwo ni uburyo bumwe izo robo zigiye gukora. Ubundi buryo ni uko tuzazifashisha mu minsi iri imbere nk'ahantu hahurira abantu benshi kujya ifata ibipimo by'umuriro abafite umuriro tuvuge nko muri gare mu mangazini za mangazini zo mu mujyi zirimo abantu benshi aho ku muryango muri naho binjirira ku masoko se noneho umuntu ufite umuriro ugahita imubona ubwo haba hari uri kuyikoresha uwo muntu tukamubona tukaba twamujyana ku ruhande tukamukorera ibindi bipimo tukamenya niba ashobora kuba atanduye. Ni robo zigeze kuri 5 hari zimaze kugera mu gihugu n'izindi ariko ziraza mu cyumweru gitaha zifite n'utuzina tw'ikinyarwanda nakubwira. Hari iyitwa Urumuri, hari iyitwa Icyizere, hari iyitwa Kazuba, hari n'indi yitwa Ngabo, ya nyuma yitwa Mwiza. Wenda dusoza ngaho ubu ni ubushobozi bujyana no kuba u Rwanda rugiye gutangira wenda gukoresha laboratwari za pima agakoko gatera sida noneho zikifashishwa mu gupima COVID-19? Hari ibikoresho twari dufite bibasha gupima turiya dukoko nyine byari bisanzwe biri mu gihugu nabwo ushobora kubukoresha mu gupima COVID biraza no kutwongerera ubushobozi bwo gupima COVID urenze uretse muri laboratwari nkuru y'igihugu kuko ibyo bikoresho tubifite no mu bindi bitaro by'intara cyangwa ibitaro muri za district. Bityo rero mu minsi iri imbere turaba dufite ubushobozi bwo gupima ahantu hatandukanye binorohereze abantu kubona ibisubizo byabo vuba kuko hari igihe twajyaga dutinda kubera yuko twajyaga dufite laboratwari imwe yakira ibipimo by'igihugu cyose. Murakoze cyane Minisitiri w'Ubuzima. Uretse kuba iki cyorezo cya COVID-19 ari icyorezo kibangamiye ubuzima ariko ni icyorezo kibangamiye umutekano w'abaturage ku buryo ndetse rimwe na rimwe amategeko bagomba gukurikizwa kugira ngo abantu bagende mu buryo bwose bwo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Minisitiri w'Ubutabera Johnston Businge, haracyagaragara abantu bitwara uko yiboneye, Minisitiri w'Ubuzima yakomojeho byo kwambara udupfukamunwa ariko birasa naho noneho nk'inzego z'umutekano zisa naho arizo zigomba gucunga umuturage ko agomba kuba gukora ibishoboka byose ngo yirinde. Ibi byari bikwiye ukurikije uburyo icyorezo kibangamiye ubuzima n'umutekano? Murakoze cyane. Ngira ngo abantu bakwiye kujya basubiza amaso inyuma bakareba uko isi ihagaze n'uko igihugu gihagaze. Iki cyorezo kubaho cyaziye aho cyamenyekaniye ku isi kimaze guhitana abantu benshi. Mu Rwanda twabonye umurwayi wa mbere kuri 21 z'ukwezi kwa gatatu, kuri 14 z'ukwezi kwa gatatu igihugu kijya muri gahunda ya guma mu rugo tariki 21, kimaramo iminsi myinshi kugeza ukwezi kwa gatanu gutangiye.
irafungura iyo iyo fungura rya gahunda ya guma mu rugo icyo byari bivuze ni icyizere hagati y'abanyarwanda na leta yabo nuko baha inshingano kugira ngo umunyarwanda noneho amaze kumenya ko hari iki cyorezo amaze kumenya ko nta muti amaze kumenya ko nta rukingo ariko igihugu kigomba kugira ubuzima nacyo kikabaho reka tureke abanyarwanda basohoke kubera ko bazi ikibazo uko giteye ingamba zihari minisante yazishyizeho zo kukirinda baraza kukirinda turaza gufatanya nabo nagira ngo mvuge ko ntabwo abanyarwanda bafitanye ikibazo na police ahubwo abanyarwanda twese dufitanye ikibazo na coronavirus dufitanye ikibazo n'iyo virus ntabwo tugifitanye n'inzego z'umutekano kuba rero wambara agapfukamunwa kubera ko hari umuntu ushinzwe umutekano uri hafi cyangwa ugahana intera n'undi muntu kubera ko umuntu akuri hafi cyangwa ukabona bisi hari ukavuga ngo kubera ko bisi ari imwe reka tubyigane tuyinjiramo kubera ko ntawe uhari wo kubikora cyangwa se haje imwe bakubwiye ngo muri iyo bisi harimo virusi wakwiruka nk'uyijyamo cyangwa wakwiruka nk'uyihunga icyo rero twifuza icyo ntekereza kiriho nonaha nuko hagati y'abanyarwanda na leta yabo abanyarwanda nibo bafite inshingano yo kurinda iki cyorezo kukirinda ubwabo no kukirinda abandi inzego rero z'umutekano nk'uko mugenzi wanjye yaraje kubivuga ntabwo zishobora kuba hose nubwo zaba hose inzego z'umutekano ubu ngubu icyo zikwiye kuba zishinzwe ni ugufasha ni ukuyobora ni ukwereka icyo umuntu yibagiwe ariko ntabwo ari ukujya kubaza umuntu ngo aya masaha urajya he ko warenze warengereye amasaha kuki muri benshi kuki mufite ibirori bitemewe kuki mutarimo guhana intera ibyo ubu ngubu biri mu ntoki z'abanyarwanda iki cyorezo kisha abantu benshi hirya no hino ku isi twarabibonye n'amashusho yabonetse kuri ahantu hose umunyarwanda rero utekereza ko yajenjeka umuntu yibaza icyo arimo atekereza icyo ari cyo usibye no kudusubiza aho twavuye muri guma mu rugo ariko ashobora no kudusubiza harenze aho ngaho kandi nta mpamvu ari n'abagenda bibaza ibintu byinshi urubyiruko ni abantu bato ni abantu bakuru igihugu cyacu kirimo buri muntu kuva iki cyumweru cyatangira imirimo imwe n'imwe igasubukurwa abanyarwanda basabwa kuba saa mbiri bari mu ngo zabo nta muntu n'umwe ukigendagenda mu mihanda hagamijwe n'ubundi kwirinda iki cyorezo ariko hari abagaragara ko inzego z'umutekano zabafashe kubera kurenga kuri ayo mabwiriza yo kwirinda nka minisitiri w'ubutabera amategeko ari kubahirizwa gute kuri njye arimo kubahirizwa muri rusange neza cyane ubu ngubu ugiye mu muhanda wasanga abantu benshi cyane bawuvuyemo ariko nijoro ejo bundi buriya haracyagaragara ba bantu baza nyuma y'aya masaha ndetse bikanagaragara ko aho baturuka ari ahantu hatari ngombwa wenda umuntu yavuga atyo abantu bakaza ubona ko banyoye ibisindisha abantu bakaza ubona ari benshi mu modoka babaza aho baturuka bakakubwira ikintu inzego zacu z'umutekano zizi gukurikirana niba babwiye ngo uraturuka aha n'aha zikakubwira ngo ngaho reka tujyeyo turebe niba ariho uvuye bagasanga siho uvuye nijoro mwabonye kuri televiziyo abantu bafashe hariya Kanyinya bavuye hano i Kigali bavuga ko bajya Kanyinya ariko bajya mu ntara y'amajyaruguru bagera hariya bakavamo bakagenda urugendo ruto bavuganye n'indi modoka iza kubatwara urwo ni urugendo babujije ibi rero by'abantu kugenda nijoro kurenga kuri ayo masaha impamvu aya masaha yashyizweho ni ukugira ngo tugire igihe kinini cyo gukora imirimo yacu saa kumi n'imwe kugeza saa mbiri kugeza saa moya za nimugoroba dutahe mu ngo zacu saa mbiri tube turi mu ngo zacu kiriya gice kindi gisigaye n'ubundi nta biro biba bikora kandi tugabanye umwanya w'abanyarwanda bari hamwe badafite akazi kazwi karimo gukorwa ariya masaha y'umugoroba impamvu rero abantu bakigenda ayo masaha ni impamvu yo kwirara abafite impamvu yumvikana barazivuga bagafashwa bakagenda nubwo zaba nijoro amasaha ayo ari yo yose ariko abenshi turimo tubona ni abadafite impamvu zumvikana babonye ko babatindana kugira ngo buri muntu wese agombe gusobanura ikibazo cye
agombye kuvuga aho yarari ninjoro harabageze saa 5 harabageze iri joro ni kwa gatanu agira ngo mbaburire hakirikare cyangwa se mvuye mu nzira kuko uko baba benshi niko buri muntu wese polisi ishaka kumva ikibazo cye kugira ngo ize kumenya aho yarari nuko yabigenza harabashobora kwibwira ko ibingi bibiri gukorwa mu cyumweru cy'ambere ariko uko iminsi igendeza bizagenda byoroshywa n'amategeko koroshywa ku buryo bashobora kugendera kwawe igihe cyose tutaragira ko iki cyorezo cyoroshye ku isi cyabonye umuti cyabonye urukingo icyo navuga nuko nubwo havuga ngo ibi bintu biroroshye abanyarwanda bakwiye guhaguruka bakabaza minisita w'ubuzima bati ubyoroheje nkande ubyoroheje ute ko nta muti ko nta rukingo iki cyorezo kifite ibi bintu byoroheje ute nicyo navugaga ko abanyarwanda ubu ngubu bafite inshingano yo kurinda ubuzima bwabo ntawe ukwiye koroshya mu mutwe we ntawe ukwiye koroshya mu kazi ashinzwe kereka ibipimo ibimenyetso duhabwa n'ababishinzwe ba siyanse b'ubuzima batubwira bati noneho aho tugeze dushobora kugenda kuko ibintu uwarwara yavurwa abatekereza rero ngo ejo bizoroha ejo bundi bizoroha mubareke bazaruha ahubwo ntabwo bavuga ngo bizoroha ahubwo baravuga ngo mubareke bazaruha mureke polisi zaruha minisante zaruha nubwo baruha wowe munyarwandakazi ushinzwe kubaruhura wirinda ndetse ubu twari dukwiye kumva abanyarwanda bavuga ngo polisi ntabwo tukibakeneye kuri iri soko kuri uyu muhanda kuri gare hehe ntabwo tukibakeneye kuko ubwacu mu mudugudu ku isoko aho turi hose ubwacu turimo kwirinda ubu nicyo dushaka ko abantu batangira gukora kuko kujya gutekereza ngo ejo n'ejo bundi bizarangira ubu se umuntu yavuga erega iyi ni intambara turimo ni intambara coronavirus ni intambara usibye ko nta ngabo zayo tubona nta masasu yayo tubona nta birindiro byayo tubona ariko umuntu akubwiye ngo ku irembo ryawe nyuma ya saa mbiri z'ijoro hari virusi ya coronavirus ishobora kuguhitana n'abawe bose wagenda ugakingura iryo rembo abantu rero bakwiye kumva ngo turi mu ntambara y'ubundi bwoko kuba tutabona ingabo zayo n'amasasu yayo n'ibindi ntabwo aribyo bivuze ko atari intambara ni intambara ndetse ikomeye cyane reka ngaruka kuri iki kibazo ubundi guhisha ibimenyetso by'iki cyorezo cya COVID-19 ndetse no kuba wahishira umuntu ubifite bigize icyaha nk'uko bisobanurwa kenshi hari abari bagaragaraho ibi bintu hari ababigaragayeho hashize ibyumweru nka bitatu ariko byarakurikiranywe birangirira mu nzego z'ubuzima kubera ko basanze uko bagiye bamwe banduzanya abandi batananduye basanze icyo batekerezaga ko ari guhisha nkana atari ko cyari kimeze ariko reka mvuge ko basanze ko umuntu yahishe nkana basanze ko umuntu yanduje nkana bikagaragara ko no gushyira umuntu mu kaga k'urupfu ni icyaha gikomeye cyane ntabwo rero byakwihanganirwa ariko ngira ngo kuva icyo gihe twigeze no kuza hano kuri televiziyo tubivugaho kuva icyo gihe nta handi byongeye kugaragara abantu bose bagenda bahura babona basanga barwaye basanga banduye benshi cyane iyo babisuzumye basanga banduye batabizi cyangwa banduje batabizi kandi bagatanga amakuru y'abo bahuye nabo bose icyo nicyo kirushaho gutuma n'ubu ibyitwa minisitiri wa santire yavugaga kwandura cyangwa gukwirakwiza iki cyorezo bigenda byegerana cyane ku buryo abanyarwanda nyanga barabo gushimwa cyane kubera ibingibi aho bituruka ni muri ayo makuru batanga ni muri kumenya uyu muntu yahuye nande yaganiriye nande abo bose bakegerana kugira ngo bose bapime dusoza muri iki gihe cya COVID-19 inkiko zirimo gukora gute inkiko zirakora muri iyi minsi mu gihe cyaguma mu rugo inkiko zakoze buhoro cyane ubu ngubu zafunguye zirimo zirakora birumvikana ko ari ubwo haba akazi gakeneye inkiko kenshi gasumbya akazi gahari n'inama natanga ni uko nka cyane cyane muri ibi bintu by'ibyaha bituma abantu bafatwa bagashyirwa ku masitasiyo ya polisi bakajya muri RIB rwose nabagira inama iki ntabwo ari igihe cyiza cyane cyo kwishora mu byaha kuko wahatinda
bose ushobora kuhatinda kubera ko ari ibintu byinshi bidakora uko byagombye kwa bikora nubwo dushyiramo ingufu zose ariko ubu ngubu guhera tariki ya mbere kwa gatanu inkiko zongeye zafunguye ariko nagira inama abantu bose ko si byiza none ahangaha kwishora si byiza n'igihe cyose icyo ari cyo cyose kwishora mu byaha ariko iki ngiki cyo cyakugora kurusha urakoze cyane dusoza minisitiri.